ibihe byiza kuri udahwema kudukurikirana umunsi kundi n'iby'agaciro, komeza uzajye dukurikirana natwe, ntabwo tuzahwema kuguhereza amakuru y'imyidagaduro azajya bagezweho, aba amakuru yo mu Rwanda, muri Afurika ndetse no ku isi hose. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel. Nta yindi nkuru iri kuvugwa muri showbiz yo mu Rwanda, nta yindi nkuru iri kwandikwa mu binyamakuru ndetse ikavugwa cyane kuri social medias uretse urupfu rwa Jay Polly. Niwe nkuru iri kuvugwa mu Rwanda, ni urupfu rwatunguye benshi, ni urupfu rwasegeshe abantu benshi ndetse abakunzi b'umuziki mu Rwanda ndetse n'abakunzi ba Jay Polly by'umwihariko barababaye cyane muri ino minsi, kuko ntago bari biteze ko Jay Polly yabasigamwe ubu buryo mu buryo butunguranye gutya. Yitabye Imana ku munsi w'ejo ku itariki ya kabiri mu rukerera ahagana saa 10:30 za mu gitondo, nibwo yitabye Imana nk'uko byatangajwe na RCS, ikigo gishinzwe imfungwa ndetse n'abagororwa. Nabo batangaje ko Jay Polly yishwe n'uruvangitiranye rw'ibinyobwa yari yakoze, aho yafashe alcohol bakoresha mu kwiyogoshesha ndetse bakongeramo amazi ashyushye bakavanga n'isukari bakanywa, bikaza kumuviramo uru rupfu. Ibyo byatangajwe ku munsi w'ejo, nibwo byatangajwe, nibwo havuzwe ikishe Jay Polly. Urupfu rutwara abasore, urupfu rutwara inkumi, urupfu rutwara amajigija n'ibikwerere, urupfu ruragapfa rupfa kare, ni amagambo yaririmbwe n'umuhanzi w'umunyabigwi Byumvuhore Jean Baptiste mu ndirimbo ye yise Urupfu. Ni imwe mu ndirimbo zaririmbwe ku rupfu zumvikanisha akababaro, amarira n'agahinda kadashira urupfu rusiga mu muryango, inshuti ndetse n'abavandimwe. Byumvuhore we arusabira igihano cyo gupfa, akarenzaho ko utabonaho uruhungira ku isi, nta hantu na hamwe wapfa kubona uhungira urupfu. Imwe mu mirongo yaririmbwe na Jay Polly iri kugenda igarukaho cyane mu ndirimbo yasigiye abafana be ndetse n'abakunzi b'umuziki nyarwanda, harimo amagambo agira ati: ndabyina mvamo, kansige nsiganura, karaso kanjye uzankomokaho wumvireho, nta mugabo umwe yewe nta n'umutwe umwe, ahari abantu ntihagakwiye gupfa abandi, uzabona twinshi tuzagutoze iby'ahazaza. Ayo ni amagambo Jay Polly yaririmbye mu ndirimbo ze ndetse yari kugenda agarukaho n'abantu benshi, kuko ni amagambo yagiye abakora ku mutima cyane. Uyu munsi tugiye kugaruka ku bitazibagirana cyangwa se ku bigwi bya Jay Polly, ibintu bitazibagirana kuri Jay Polly, umwami wa hip hop witabye Imana afite imyaka 33 gusa, nubwo kwitabye Imana akiri mutoya mu by'ukuri. Abakunzi b'umuziki nyarwanda mu gitondo cyo ku itariki ya kabiri nzeri 2021 nibwo babyukiye ku nkuru y'incamugongo ibika urupfu rw'umuhanzi Jay Polly, wabiciye bigacika kuva yatangira gutigisa umuziki w'u Rwanda ahagana mu mwaka 2008. Ntabwo nibwo yatangiye umuziki, ubwo Jay Polly yari yatangiye umuziki mbere yaho gatoya. Umuraperi Jay Polly usanzwe yitwa Tuyishime Joshua Polly yaguye mu bitaro bya Muhima, aho yagejejwe avanwe muri gereza ya Mageragere ku mugoroba wo kwa gatatu tariki ya mbere nzeri, akihutanwa kwa muganga ariko nabashe kubona undi munsi ukeye. Jay Polly warukiri umugabo w'igikwerere ku myaka 33 n'umwe mu bahanzi bahinduye isura y'umuziki nyarwanda kuva yatangira kuwinjiramo, abifashijwemo n'itsinda rya Tough Gangs yabarizwagamo, n'umwe mu batumye injyana ya hip hop iri igwiza igikundiro mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu mitima y'abanyarwanda benshi. Uyu muraperi yavutse ku itariki ya 5 Nyakanga mwaka 1988, yari umwana wa kabiri mu muryango w'abana batatu, ubwo ni ukuvuga ko yari afite murumuna we umwe umukurikira. Amashuri abanza yayize ku kigo cya Kinunga, mu gihe ayisumbuye yayize kuri SK riherereye, iri ni ishuri riherereye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, aho yize ibijyanye n'ubukorikori ndetse akaba yari asanzwe ari umuhanga mu bijyanye no gushushanya, n'umwaritiste cyane, yari azi gushushanya ku rwego rwo hejuru. Mu muziki Jay Polly yahesheje ikuzo rap cyangwa se hip hop. Inganzo ya Jay Polly ikomoka mu muryango we, kuko nyina umubyara yari umuririmbyi ukomeye muri korali ya Hoziana yo muri ADPR Nyarugenge. Iyi nayo ni korali yubatse amateka mu muziki w'indirimbo zihimbaza Imana kuva mu bihe bya kera. Ubushake bwo kuririmba Jay Polly yabugaragaje bwa mbere ahagana mu mwaka 2002, ubwo yatangiraga kwinjira mu muziki, biba akarusho mu mwaka wakurikiyeho ubwo yahuraga na Green P
mu ishuri rya SK nyine yizemo batangira gukorana indirimbo zitandukanye. Impano ya Jay Polly yakomeje gututumba kugera mu mwaka wa 2004 ubwo yafatanyaga na Green P ndetse n'abandi barimo Perry G mu gukora itsinda ryiswe G5 bose hamwe bari batanu. Hadaciye kabiri abasore binjiye muri studio ya TFP bahakorera indirimbo yabo ya mbere yiswe Nakupenda. Iyo ndirimbo yari iririmbwe mu rurimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'Igiswahili. Muri Kamena uwo mwaka kandi bakoze indirimbo yitwa Ngwino, ariko iby'iri tsinda biza kuzamba nyuma y'igihe gito Jay Polly na Green P bimukira muri studio ya ONB ya Rick Lick ari nawe wabahuje na Bulldog bahera aho bashinga itsinda rya Tough Gangs. Hadaciye kabiri Tough Gang yaje kubona amaboko mashya nyuma yo kwakira Fireman ndetse na Pifra. Icyo gihe iri tsinda ryatangiye gukora indirimbo ndetse ryigarurira imitima ya benshi binyuze mu bihangano birimo Kwicuma, Sigaho, Umenye ko, Target ku mutwe ndetse n'izindi ndirimbo. Icyo gihe niba ubyibuka neza abantu bariho muri icyo gihe batangiye kwiyita amazina y'abatafu, ugasanga mu kigo harimo umuntu witwa Bulldog, ugasanga mu kigo harimo umuntu witwa Jay Polly, ugasanga mu kigo harimo umuntu witwa Pifra cyangwa se muri karitsiye harimo abantu bameze gutyo. Kubera ko iri tsinda ryaragiye rirakubita abantu bararikunda cyane, rihindura game ya music yo mu Rwanda, bakora indirimbo zagiye zifasha abanyarwanda benshi cyane. Jay Polly yageze mu bushorishori bw'umuziki w'u Rwanda. Itsinda rya Tough Gangs ryaje gucika imbaraga nyuma y'uko abari barigize bananiwe kumvikana ku ngingo zitandukanye, bituma bamwe muri bo batangira kujya bakora indirimbo ku giti cyabo, ari nako byagenze kuri Jay Polly. Uyu mugabo wari uzwiho kwandika imirongo isaba ubushishozi mu kuyisobanukirwa, yatangiye kubaka izina ku giti cye binyuze mu ndirimbo zakunzwe cyane zirimo nka De Foi De, Ndacyariho, Akanyarira Jisho, Inshuti Nyazo n'izindi zaciye ku maradiyo mu Rwanda muri ibyo bihe. Iki gikundiro kandi nicyo cyahuruje abafana ku munsi wa nyuma y'irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar ry'umwaka wa 2011 rikaza kwegukanwa na Tom Cruise, ariko abafana ba Jay Polly bikabanga mu nda bikagera ubwo begura amabuye bakayatera ku rubyiniro bamagana icyo bitaga karengane bakoreye umwami cyangwa se kakorewe umwami wa hip hop Kabaka cyangwa se Jay Polly. Nyuma yo guhatana ubutaruhuka, Jay Polly yaje kwegukana igihembo cya Primus Guma Guma Superstar mwaka wa 2014 ahabwa miliyoni 24 z'amafaranga y'u Rwanda zakomeje kumufasha mu rugendo rwe rwa muzika. Yagiye yubaka ibigwi byinshi, ariko iki gihe yegukana Primus Guma Guma Superstar yaravuze ko ari umwami mu by'ukuri, ndetse aba no mu baraperi bake begukanye iri rushanwa. Jay Polly mu bihe bya beef na Pifra nabyo ni ibintu byavuzwe cyane. Pifra yari umwe mu baraperi bagenderwaho cyane muri Tough Gang, ariko yakunze guhora mu mahari na bagenzi be akenshi mu itsinda bagahora hari umwiryane wanatumye bamwereka umuryango. Yatandukanye na Tough Gangs muri Mutarama mu mwaka wa 2012, icyo gihe yahise ashinga itsinda rye. Iryo tsinda ryise Imperial Mind State, yaje guhinduka Imperial Mafia Rand aho yari kumwe na Eric Water bari baranabyaranye. Iri tsinda ubu yarihaye izina rya Quiet Money. We n'abagenzi be bahise bagirana urwango batangira kujya bahimba indirimbo baterana amagambo. Pifra yagiranye amakimbirane n'abagenzi be amaze imyaka myinshi biyunga mu myaka mike yishize. Mwaka 2020 aba baraperi batunguye benshi bakorana indirimbo bise No More Drama bahuriyemo na G Bruce, bigaragaza ko bongeye kwiyunga. Ibintu by'inzangano byari bihari byari byarafashe indi ntera, bagaragaza ko byashize. Mwaka 2015 benshi batunguwe no kumva inkuru yavugaga ko Jay Polly yatandukanye n'abagenzi be ndetse agahita yinjiza amatwara mashya mu itsinda akanashyiramo amaraso mashya. Tough Gangs ya Jay Polly yari irimo Carfan, Romeo, arimo muri rapper witwa Young T, bahoze mu itsinda rya Homeboys. Mu ndirimbo yabo ya mbere bise Witiki batangiranye amashagaga bereka ko abari bagize Tough Gang ya mbere ko nta hantu bagiye ndetse nta buhangange bari bafite bwatuma bigira ibyatwa cyangwa se bigira abantu barenze. Bulldog, Fireman na Green P nabo bahise bashinga itsinda bise Stone Church, bahise bongeramo na
Nick Breeze. Icyo gihe Stone Church yakoze indirimbo zitandukanye zirimo imirimo, zirimo indirimbo yitwa Ndakuzi, zirimo indirimbo yitwa Ndiniga ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Tuff Gang basubiranye mu mwaka wa 2017 muri East African Party 2018 bigaragariza abakunzi babo, cyari igitaramo cyo gutangiza umwaka. Kuva basubirana bakuranye indirimbo imwe yonyine bise For Someone mu minsi ishize mu bihe bya coronavirus, kandi aba bahanzi bakoranye ibitaramo byashimishije abantu benshi cyane. Jay Paul yanyuze mu rugendo rw'inzitane ariko igikundiro kimugumaho. Nubwo Jay Paul yari mu bahanzi nyarwanda bakunzwe ku rwego rwo hejuru, urugendo rwe ni rwabuzemo ibizazane bitandukanye, kuko mwaka wa 2012 Jay Paul yari yikuye amata ku munwa ubwumvikanaga avuga ko abanyamakuru bo mu Rwanda ari amadebe, nyuma yuko hari hasakaye inkuru za bagaga ko yaba yarafungiwe muri Kenya. Iki kibazo cyafashe indi ntera kuko abanyamakuru batangiye kwanga gucuranga indirimbo ze kuri radio ndetse no kuri televiziyo, kandi icyo gihe ubundi buryo bumenyekanisha ibihangano nka YouTube bwari butaratera imbere mu Rwanda, ku buryo umuhanzi ushaka kuba kizina yagombaga kunyuza ibihangano bye kuri radio. Mu mwaka wakurikiyeho Jay Paul yagaragaye mu bahanzi bitabiriye Primus Guma Guma Superstar bitewe no kutumvikana n'abanyamakuru, kandi aribo batoraga bitabiriye iryo rushanwa. Nyuma uyu musore yaje gusaba imbabazi ndetse aza kongera kubaka umubano we n'abanyamakuru ndetse n'abafana be, uretse ko hari byinshi yahombeye muri ibyo bikorwa byo kuvuga ko abanyamakuru ari amadebe, bikarangira bamwanze, bikarangira batagishobora gukina indirimbo ze kuri radio. Nyuma yo kwegukana igihembo cya Primus Guma Guma Superstar, Jay Paul yakomeje kuvugwa mu bibazo byo gushwana n'inzu yamufashaga mu gutunganya imiziki, ariko ibintu biza kujya habi cyane mwaka wa 2018 ubwo yafungwaga azira gukubita umugore we akamukuramo amenyo. Uyu mugabo yaje kuva mu buroko atangira imikoranire n'inzu itunganya umuziki ya The Man, ariko nayo ntibakorana igihe kirekire kuko yayishinje kutubahiriza amasezerano n'imikoranire bari baragiranye. Muri mata uyu mwaka nibwo Jay Paul yongeye gufungwa ashinjwa gukoresha ibiyobyabwenge biri mu rumogi, aho polisi yamufunganye n'abandi 12 barenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19. Icyo gihe Jay Paul yasobanuye ko atigeze agira uruhare mu bikorwa byo kwangiza amabwiriza ya kwirinda ikwirakwira rya COVID-19. Rero biza kurangira yitabye Imana mu gihe yari ategereje kujya mu rukiko ku itariki ya 2/2021. Jay Paul afite amateka menshi. Jay Paul yanditse amateka menshi ndetse yakoze ibihangano byinshi bigiye bitandukanye byagiye bikurura abantu benshi cyane, harimo nk'indirimbo yise Kwicuma, indirimbo yise Ndacyariho Ndahumeka, indirimbo yise Akanyariro Jisho, indirimbo yise Mucakara w'ikaramu, indirimbo yise Kumusenyi Defuade ndetse n'izindi cyane. Indirimbo zagiye zikundwa cyane ndetse twese ntabwo twakwirengagiza ibihangano byiza cyane yakoze ndetse bikagenda binakundwa cyane. Numwe mu bantu bashyize itafari rifatika ku muziki nyarwanda, numwe mu bantu bakoze ibishoboka byose kugira ngo injyana ya rap cyangwa se hip hop itere imbere mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse yaramaze kubigeraho nubwo birangiye yitabye Imana. Gusa abantu benshi baracyafite urujijo bibaza ukuntu abagororwa bashobora kuvanga ibyo bintu, kandi nta kintu baba bemerewe gutunga muri gereza. Ayo nguko rero ibya Jay Paul, andi makuru yose azajya agenda asohoka tuzajya tugenda tuyakugezaho. Twari turi kugenda tukwereka ibigwi bye ndetse naho yanyuze kugira ngo abe ari umustar, yari umustar nubwo yaje kwitaba Imana. Ndagushimiye cyane ubudahwema kudukurikirana umunsi kuwundi, n'iby'agaciro komeza uzajya udukurikirana, natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza amakuru y'imyidagaduro azajya bagezweho, aba makuru yo mu Rwanda, muri Afurika ndetse no ku isi hose. Kizabwa ni kimwe no gukora subscribe kuri iyi channel ndetse ugakora kanda no kukazogera kugira ngo buri nkuru yose izagisohoka uzagibona mu bambere gatanu kuri gatanu. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel, komeza kugira umunsi mwiza ndetse n'ibihe byiza, Imana ikomeze kubana nawe.